This is Pamakyo TV. Keep watching us. Aha, meze mute bakunzi ba Pamakyo TV. Mukomeza kubana natwe umunsi ku wundi. Icyo ni ikintu tugushimira cyane. Niba uri mushya, niba uri gukora subscribe kugira ngo ubone amakuru yacu mu bambere. Aha, nagutindiye none kuri ubu ngubu naje nkuzaniye amakuru. Makuru y'umuhanzi kazi Marina the Ball kuri Instagram ye, niba utamukurikirana wamufollowinga, kandi niwibagirwe no kudufollowinga natwe kuri Instagram yacu ariyo Pamakyo Media, no gusura urubuga rwacu pamakyonews.com kugira ngo ukomeze uryoherwe n'ibigezweho hirya no hino hano ku isi ndetse cyane cyane hano mu Rwanda. Aha, nyuma yaho umuhanzikazi Marina akuwe ku rubyiniro hariya mu gitaramo cya Tour du Rwanda Musanze, uyu muhanzi arashinja Kina Music kumugirira ishyari. Aravuga ati Kina Music yangirira ishyari rwose, akaba ari niyo mpamvu nkeka ko nshobora kuba narakuwe ku rubyiniro narangije kuririmba cyangwa se narangije performance yanjye nk'uko byari byapanzwe. Marina usanzwe urebererwa n'inzu ifasha abahanzi The Main, yakuye ku rubyiniro igihe yahawe cyo kuririmba kitarangiye Musanze. Byavuzwe ko intandaro yo gukurwa ku rubyiniro ari imyitwarire itari myiza ku rubyiniro, harimo imibyinire ndetse n'amagambo amwe n'amwe atari neza yifashishaga igihe yari arimo araririmba. Aganira n'ikinyamakuru hano cyane mu Rwanda, Marina yahamije ko cyangwa se yemeje ko yari yabwiye ko afite umwanya uhagije wo kuririmba, gusa akaza gutungurwa no guhagarikwa n'abashyushyarugamba ku itegeko rya Kina Music. Uyu muhanzi yakomeje avuga ko abahanzi bagomba kugira ubudasa, ngo niba hari abahanzi bajya ku rubyiniro bagasaba abafana kuzamura amaboko, we azi kuririmba kandi aracyari muto no kubyina agashimisha abafana be n'ibindi bimurimo. Aha Marina yahishuye ko ari agasuzuguro kumva ko umuhanzi yakuye ku rubyiniro ndetse ko byanamubabaje cyane. Agaruka kuri Kina Music yayivuzeho byinshi, avuga ko Kina Music ariyo yaba yarabiteye kubera ko we azi kuririmba ndetse akanabyina, dore ko yanavuze ko Knowless we ari ukugenda agahagarara akabwira abafana gusa ngo amaboko hejuru. Ayayayayaya, abahanzi hano mu Rwanda ni hatari, gusa mu by'ukuri birababaje kuba wahawe umwanya wo kuririmba no gushimisha abafana bamaze ugakurwa ku rubyiniro igihe kitaragira. Dore ko n'uyu muhanzi Marina yavuze ati ngo ni kata zo kumva ko nta muhanzi ugomba kurusha wa The Main cyangwa nakosora wa Kina Music, kuko abafana banjye baranshimiye kandi bakanazamuka hejuru. Ni ukugaragaza ko bari bishimye banyishimiye. Aha yakomeje anavuga ko arakata n'amashyari bya Kina Music, ko nibo bamaye akazi, ntibigeze bambwira ko ngomba kubwiriza ku rubyiniro nari ngiye kuririmba. Wasanga abahanzi ba Kina Music bajya ku rubyiniro bagahagarara gusa ntibabyine. Yo Marina nuko yatangarije amajwi Austin yashize kuri uyu wa gatatu ku mugoroba, niyo yashize kuri radiyo akoreraho ariyo Kiss FM. Marina yongeye kumvikana anenga Kina Music mu ijwi n'umunyamakuru Uncle Austin yakoresheje mu kiganiro cye ku mugoroba kuri uyu wa gatanu wa gatatu mu ijwi rye yivugiye ko Knowless we ari ukubwira abafana gusa ngo muzamure amaboko we yihagarariye, kandi we aba yumva ashaka no kubyina kugira ngo performance ye ikomeze iryohere abafana ndetse n'abamukurikira. Aya niyo makuru ngufite kuri uyu munsi yuko Marina the Ball ababajwe cyane n'ibyamubayeho. Wowe urabivugaho iki? Wowe urabyumva ute se byari bikwiriye? Ese kubyina cyangwa se imyitwarire yagaragaje kuri stage hari icyo itwaye? Wowe urabyumva gute? Iyi ni Pamakyo TV, dukomeza gushimira cyane abantu mukomeza kubana natwe umunsi ku wundi. Kora subscribe niba uri mushyashya kugira ngo dukomeze like comment yawe nayo agaciro cyane. Ciao.